Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Benezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma Yesaya 44 umurongo wa 3, niwo tugiye gusengera. Haravuga ngo: "Uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye. Urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha." Amen. Ndakwibutsa ko mu gitondo iyo usenga ugomba gushimira Imana umunsi iguhaye, wamara kuyishimira ukihana, ukiyuhagiza amaraso ya Yesu. Hanyuma uyu munsi Imana yaguhaye, mwe washimiye Imana iguhaye no kubaho no kuramuka, ibyo washimiyemo Imana, impano y'ubuzima, warangiza kandi ukagira icyo watuye kuri wa munsi, ukagira déclaration ushyize mu mwuka wawe, noneho ukagira n'icyo ubwiye Imana yagukorera niba uyishima. Ushobora kuvuga ati: "Uyu munsi ndagushima Mana." Ushobora kuvuga ati: "Icyifuzo cy'uyu munsi ni iki Mana? Ndakubwira iki?" Ugomba no kugira icyo ubwiye Imana. Twebwe uyu munsi icyo tubwira Imana ni abana bacu, uburinzi. Hariho ibitero byinshi, udutero shuma turimo turi kugabwa ku bana, ibitero bya sida, ibitero mu buryo bumwe n'ubundi. Kandi abantu babashije kohereza abana ku ishuri amahoro, abana basubiye kwiga, bari mu biruhuko, hari abandi bari kujya mu biruhuko bitewe n'igihugu murimo. Mujye mwibuka gushima Imana. Ati: "Nijoro nta muntu numvisha ashima Imana." Mujye mwibuka gushima Imana ngo abana bari mu biruhuko bashoje amahoro, basuye amahoro. Ko iyo baje mu biruhuko nabwo tuba twabasengeye, tukabwira Imana ngo uzabarinde, uzabane nabo, uzagire gute. Rero niyo basubiyeyo hahandi ushima Imana, hahandi washimiye Imana, hahandi wasengeye. Hana yasubiye i Shilo gushima aho yasengeye. Ugomba gusubira aho wasengeye ugashimira Imana. Hareruya! Hahandi wayibwiriye ugasubirayo kandi ugashima Imana, ukabwira Imana. Waba utabasha kugerayo, jya utuma wabwira ati: "Nari narasengeye aha, none mumbwirire abera ko byagenze gutyo." Ujye utuma abakihari, ababasha kuhagera. Hana yasubiye i Shilo gushima Imana. Amen. Icyo ndakibibukije kuko nimugoroba numvise nta bantu bashimiye Imana ku bw'abana, ko barangije ibiruhuko amahoro, ko basubiye ku ishuri amahoro. Ikindi kandi ukibuka no gusengera abana bawe igihe bagiye ku ishuri, ugasengera abarimu babigisha, intebe bicaraho, amasomo baziga, imitwe y'abana. Ni birefu gusengera abana, birakenewe ko ni byinshi byo gusengera. Ubwo mwarimu nawe ukamusengera, abana ukabaturaho umugisha, abana ukabaturaho umugisha. Iri jambo ryavuze ngo: "Urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha." Wige kwaturaho abana umugisha. Iryo jambo batuyeho Imana irarishyigikira nyine ikarisohoza, kuko ni wowe mushumba w'abo bana, ni wowe mwigisha wabo. Kirisito ahabwa icyubahiro. Mbivuzeho cyane mbisobanura kugira ngo tubyumve neza. Uyu munsi turasengera abana ngo: "Urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye." Abana buzure umwuka wera, umwuka wera bari ubayobora, kuyoborwa n'ibindi byuka, ibindi byuka bye kubataka bibazanira ibyago n'amakuba, ibindi byuka bye kubirundaho bibarushya bibananiza, ibindi byuka by'ibitereranyo byabo, iby'iki, aho bavutse, iby'iki byabirukankanaga bibaveho, ahubwo buzure umwuka wera w'Imana, we muyobozi, we mufasha. Azabafasha kwiga, azabafasha kubaha Imana, azabafasha gusobanukirwa, azabafasha kugira guhitamo inshuti zizima, ntibahitemo ibiboshya, inshuti ziboshya zibararura. Azabafasha umwuka wera w'Imana gukorana nabo. Ikindi, muri iki gitondo hari ijambo ryavuze ku murongo wa 3 ngo: "Uwishwe n'inyota nzamusukira amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye." Mu rugendo rw'agakiza bibaho ko wakumva unaniwe, wakumva ucitse intege, wakumva ukayutse. Bibaho, bibaho rwose, ukumva mu rugendo. Icyo gihe rero jya ubwira umwuka wera ngo usukire imbaraga, ngo: "Wishwe n'inyota nzamusukira amazi, nzatembesha imigezi mu butaka bwumye." Hari igihe n'ukuri wumva urushye, hari igihe uba uri mu butayu ukumva urarushye, hari n'igihe no mu bisubizo uba wumva utazi uko umerewe, utazi n'uko wabivuga, ariko byanagucangiyemo. Aho hose ubwira Imana ikagusukira amazi y'ubugingo, ukabwira umwuka wera ngo: "Mpembura, hembura mu mwuka wanjye." Niho bitangirira ubuzima bwacu bw'umwuka. Nkunda kubabwira ngo mujye musengera ubuzima bwanyu bw'umwuka. Umutwe w'umwuka ubaho, umunwa w'umwuka, amaguru, amaso, ibirenge, uku nguku ubibona ku isi, no mu mwuka niko tumeze. Rero Imana ihabwa icyubahiro byo biha gusengera ubuzima bw'umwuka. Imana yongere ibuzanzure, kuko iyo mu mwuka tumeze neza, no mu mubiri tugubwa neza. Burya ibyo tubona inyuma byatubayeho. byatubayeho cyangwa se byadusohojweho, biba byatangiriye mu mwuka, niho bihera. Rero Umwami ahabwa icyubahiro. Mbivuzeho umwanya muremure kugira ngo tubyumve neza. Amen. Reka twongere dusome iri jambo, hanyuma duhite dusenga. Ngo uwishwe n'inyota, Yesaya 44 umurongo wa 3, uwishwe n'inyota nzamusukira amazi. Ijambo ry'Imana niyo mazi amara inyota. Nzatembesha imigezi mu butaka bwumye. Hareruya! Imigezi y'agakiza, imigezi yo kujijuka no kumenya Imana, imigezi, uburyohe bw'agakiza, umunezero wo kumenya Imana, ibyishimo byandi tubona muri Yesu Kirisito bitwuzure. Ngo urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, ni Umwuka Wera w'Imana, n'abana bawe nzabaha umugisha. Iyi ni Imana isezeranya ibintu, ni Uwiteka udusezeranya guha umugisha urubyaro rwacu. Imana iruvumure, Imana iruha amahoro, Imana irurinde, Imana irurebe neza. Harero ujye usengera kandi abana bawe ubavuze mu mazina, umwe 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 umwe, umujyana imbere y'Imana, kuko bagiye bafite amasezerano atandukanye. Niba ufite benshi, ntugaterure ngo "Mana, ngo reba abana banjye." No, "Mana, reba runaka, reba ukuntu ameze." Ibi ni ibi, ubivuga, ubivuga, ubibwira Imana, umurangiza ufata undi, gutyo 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 gutyo. Jya ugira umunsi usengera urubyaro rwawe. Murakoze. Uyu munsi wo turasengera abana bacu, turasoza nimugoroba. Haleluya! Turagushima Mwami, tugushimiye ubuntu bwo kubaho, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye amahoro. Haleluya! Impano y'ubuzima, Mwami, ni wowe uyiduha, ni wowe uyitanga, ukaduha kubaho, ukaduha kuramuka n'abo turi kumwe bose, ukaturinda mu bihugu turimo hatandukanye. Nushimwe, nusingizwe, niwubahwe, nushyirwe hejuru. Urakwiriye, urahambaye, urashoboye. Wagize neza Mwami kongera kutwemerera kubyuka amahoro, tuvuga izina ryawe, tuvuga ishimwe, tuguhimbaza. Shimwa kubw'uyu munsi, wagize neza Mwami. Ndasenze ngo amaraso Yesu natwoze, naduhanaguraho buri cyandiko cyose, ibyatuburanyaga, ibyadusabirizaga, mu izina rya Yesu Kirisito. Ibyo byose nibituveho, bikurweho nawe. Amaraso Yesu atwuhagira, tunyuremo, anyure mu ngingo zacu, anyure mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya! Icyubahiro kibi cyawe. Tubabarirwe buri cyaha cyose, tubabarirwe icyandiko cyose cyadusabirizaga, mu izina rya Yesu. Umwuka wacu wozwe mu maraso ya Yesu, amazina yacu turayogeje mu maraso ya Yesu, imibiri yacu, ingingo zacu zozwe mu maraso Yesu, dutunganywe. Turihannye imbere yawe Mwami, tubabarire, duhanagureho buri rubanza rwose rw'icyaha, uturebe neza, utwishimire. Nyemerere uganze. Tuzanye abana Mwami, abana bacu bagirire neza. Haleluya! Abana bacu baha amahoro, abana bacu Umwuka Wera n'abuzure. Ibindi byari bibuzuye bitava kuri wowe n'ibivemo, ibindi byari byarabuzuye, byari byaruzuye mu mibiri yabo bitava kuri wowe n'ibivemo, ibyari byaruzuye mu mwuka wabo bitava kuri wowe n'ibivemo, ahubwo Mwuka Wera buzure. Turakwemerera uzura mu bugingo bwabo, uzura mu mitima yabo. Mwuka Wera muyobozi, ubayobore. Mwuka Wera w'ubwenge, ubuzuza ubwenge. Mwuka Wera w'ubuhanga, ubuzuza ubuhanga. Mwuka Wera ubashisha umuntu, ubabashishe. Mwuka Wera mufashe, abafashe. Mwuka Wera muyobozi, bayobore. Mwuka Wera w'Imana, haleluya, wowe udufasha muri byose ku manywa na nijoro. Oh haleluya! Abana bacu turabaguhaye Mwuka Wera. Mu Baheburayo baravuze ngo "Ndi hano n'abana wamaye." Natwe turi hano n'abana bacu Mwami imbere yawe. Mwuka Wera, turaguhendahenze, ubarinde, ubarinde mu nzira zabo zose, mu mahitamo yabo barindwe, mu buzima bwabo barindwe, aho amahitamo mazima, ubahe gukora ibintu bizima bikwiriye, ubarinde ubugoryi n'ubupfapfa. Tubasabiye ubwenge, ubwenge ni Kirisito, bamumenye. Tubasabiye ubwenge, ukuri, ukuri ni Kirisito, bakumenye. Haleluya! Tubasabiye ubwenge aho bari hose, igihugu cyose abana bacu barimo turabasengeye, aho bazajya hose ku isi turasenze Mwami, jya ubabanziriza imbere. Dusengeye abana barageje ibiruhuko, jyana nabo Yesu, barindire ku mashuri, bagirire neza Yesu Kirisito. Ijambo ryawe rivuga ngo abana bacu bazigishwa nawe, ubiyigishirize. Turabaguhaye, ubarinde mu bigo barimo, barindire iyo bigira, ubarinde Mwami aho bicara, abo bicarana nabo, inshuti zabo. Mwami, abana bacu batabare, ubagirire neza, bashyire igitinyiro cyawe, igikundiro cy'Imana kibabeho, faveur yawe ibabeho Mwami. Haleluya! Abana bacu Mwami turabaguhaye, ubiyoborere, ubiyoborere. Ubiyoborere, Mwami, iyi minsi yose bazamara biga, ubarinde. Twatuye uburinzi, kureho imyuka isabiriza abana. Muri iki gihe harimo ibitero mu bana. Mu izina rya Yesu twatuye uburinzi, amaraso ya Yesu nabarinde. Buri mwana wese mushyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, nikibe ku gahanga ke, nikibe ku mazina ye, nikibe ku mubiri we. Mu izina rya Yesu arindwe. Abo Satani yashyize ku rutonde rwo kugirirwa nabi, rwo kwicwa, turasenze urwo rutonde rusibike mu izina rya Yesu Kirisito. Abana babera barindwe, abana bacu barindwe, mu miryango yacu abana barindwe, kuko twamenye izina ryawe. Udukirize mu miryango abana bose, udukirize abacu ni Mwami Yesu, abana bari mu mazu yacu, abana twabyaye, abuzukuru bari mu miryango yacu. Mwami, abo bana bose barindwe mu izina rya Yesu, kuko twamenye izina ryawe. Udukize kandi ukizanye n'abana bacu, Mwami. Hareruya, urakoze Yesu. Natwe turisengeye ngo wishwe n'inyota uzamusukira amazi, utembesha imigezi mu butaka. Ongera utuzure, Mwami, aho twari twumvaga ducitse intege. Ongera udusubize intege mu bugingo. Mwuka wera, udusane. Mwuka wera, utwubake. Mu ijambo ryawe twubakike, mu kuririmba twubakike, mu mashimwe twubakike, twongere tukumve, Mwami. Ibihe turi gucamo ntibitumaremo imbaraga, ibihe turi gucamo ntibidukayure, ibyo twumva ntibitumaremo imbaraga. Kwizera kwacu guhagarare, byiringiro byacu bishinga imizi muri Kristo. Hareruya, Kristo, tukurebye, tukurebeho, umucyo wawe utuvire. Tukurebeho, tuguhanga amaso, umucyo wawe utuvire. Uko imisozi yose ya Yerusalemu tugote, utugotesha imbabazi zawe, utugotesha umucyo wawe, utugotesha ubuntu bwawe. Haleluya, haleluya. Mwami, tukwikomezeho. Ndasenze Yesu, bari guca mu butayu, tabara, Mwami. Bari bafite ibigeragezo bibamazemo imbaraga, bari barangaye, bakajijwe, imbaraga zigatakara, ntibajye kongera gusharija ngo bacage, ngo bamenye ko igihe ari igihe cyo gusenga, atari igihe cyo kurangara, atari igihe cyo guta umwanya. Mwami, mu izina rya Yesu, subiza intege mu bugingo, wuzuzemo amahoro mu izina rya Yesu Kirisito. Twambike imbaraga zo gusenga, Yesu. Buri wese yongere ahagarare ku rufatiro, asenge, duhagarare dushize amanga mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami, turagushimiye Gitare, icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe niryubahwe. Haleluya, haleluya. Himbazwa, Mwami, himbazwa, Papa, izina ryawe ni ryiza. Wakoze kutugendera muri iri jambo, urakoze kudusubizamo imbaraga, urakoze kudusukira amazi, urakoze gutembesha imigezi mu bugingo bwacu, mu buzima bwacu, Umwami Yesu, mu rugendo rw'agakiza, mu rugendo rwacu rw'ubuzima, kongera kudusukira amazi, Mwami, kongera kuduhembuza ineza yawe, ubuntu bwawe, urukundo rwawe. Urakoze kugenderera urubyaro rwacu, Mwami, ukarugeraho, ukarwuzuza umwuka wawe. Urakoze, Yesu, guha umugisha abana bacu. Haleluya, abana bacu bakira umugisha, bahabwa umugisha, umugisha w'amagara mazima, umugisha w'uburinzi, umugisha wo kumva Imana, umugisha wo kumenya Imana, umugisha wo kubaho, umugisha wo kurama. Haleluya, umugisha wo kubona ibyiza, umugisha wo guhabwa ibyiza, umugisha wo kugirirwa neza n'Imana mu isi y'ibifatika. Babone imigisha y'ibifatika, babone imigisha yo mu gakiza. Haleluya, babone imigisha yo gukorera Imana. Mwami, turabigushimiye. Urakoze, Yesu. Wakoze, Yesu, gutekereza ku bana bacu iki gitondo, bakabaha umugisha nawe. Amen, amen. Shalom. Uwiteka bishimire, yumve gusenga kwanyu.